Ibihe byiza kuri wowe wahisemo gukurikira Televiziyo Rwanda, turagusuje kandi tunaguha ikaze ku makuru ya Televiziyo Rwanda. Amakuru mugiye kugezwaho na Ngingabire HDBBO. Aya makuru tuyahere mu Majyepfo, aho Komisiyo y'Igihugu y'Amatora isaba abayobozi mu nzego zitandukanye mu Ntara y'Amajyepfo gukomeza kunoza ibisigaye bitaranozwa mu myiteguro y'amatora ya Perezida wa Repubulika ndetse n'ay'abadepite azaba muri Nyakanga uyu mwaka. Ni inkuru twateguriwe na Christine Ndacyayisenga. Abaturage barimo bageze igihe cyo gutora, abataye ibyangombwa bagasaba guhabwa ibindi, bavuga ko bafite ibibazo by'indangamuntu bishobora kuzababera imbogamizi mu kuzitabira amatora. Dore maze nk'amezi atanu narifotoje ngira ngo ndebe ko igihe cy'amatora nikigera nanjye nzajya gutora, ariko na n'ubu ndacyabyirukamo, none narayibuze. Nagira irangamuntu twari twazidekaraye mu kwezi kwa gatatu, none umwana yarayibonye, yagiye kureba mu kagari kacu, iyo arayibona iyangira bura. None nashaka kuza kubaza hano nk'abazeta sevire yuko yagira ubundi bushobozi bw'uko yamenyera aho yasohokeye. Komiseri muri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Umwari Karine avuga ko muri iyi ntara hakigaragara imbogamizi ku masita azatorerwamo, nk'ahatari umuriro w'amashanyarazi n'ibibazo by'imihanda idatunganije igana ahazatorerwa. Agasaba ubuyobozi bw'iyi ntara kubikurikirana bigashakirwa umuti. Hari ibibazo by'imihanda igana ku masite, bagiye bakoresha imiganda kugira ngo habe accessibility ku mihanda ijya aho amatora azabera. Ikindi hari ikibazo cy'umuriro, kubera amatora azatinda, amatora akomatanije, numva igikorwa cyo kubara kishobora kuzatinda kikageza nimugoroba, bisaba ko tuba dufite amashanyarazi. Rero muri urwo rwego basanze hari aho amashanyarazi aba hari muri icyo kigo ariko adakonekse ku byumba bindi. Guverineri w'intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice avuga ko ku bufatanye na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora n'abafatanyabikorwa bayo bari gukora ibishoboka byose ngo izi mbogamizi zishakirwe umuti bitarenze tariki 30 Kamena. Ku kibazo cy'ababa batarabona irangamuntu kandi aricyo gikoresho cy'ibanze kugira ngo umuturage atore, guverineri avuga ko abaturage bitabiriye gufata indangamuntu zabo aho zari ziri ku biro, kandi abakeneye gufotorwa ngo bahabwe indangamuntu nabo bari kubikorerwa. Ni ukongera kubibutsa ko amatora ni uburenganzira bw'umunyarwanda gutora, ariko ni n'inshingano z'umwenegihugu. Ni ukubasaba gukomeza kwitegura ayo matora, ariko bareba mu buryo bw'ikoranabuhanga ko bikosoje cyangwa se nta kibazo bafite kuri lisite y'itora. Ikindi abadafite indangamuntu ni ikintu gikomeye cyane muri aya matora, kuko nicyo umunyarwanda yerekana kugira ngo yinjire mu cyumba cy'itora atore, ko yakwegera inzego z'ubuyobozi tukamufasha. Ntabwo ari ngombwa ko ajya ku murenge no ku kagari, turanababwira ngo nibakore urutonde barugaragariza umuyobozi w'umudugudu, bavuge ikibazo cy'indangamuntu bafite, wenda bakeneye gufotorwa cyangwa barifotoje ntabwo ziraza, tukabafasha. Mu ntara y'Amajyepfo habarurwa site z'itora zikabakaba 600, mu gihe ibyumba by'itora bikabakaba 400. Mu ntara y'Amajyepfo bishimira ko igikorwa cyo kwikosoza kuri lisite y'itora kigeze ku gipimo cya 98%. Hasigaye amezi abiri ngo Abanyarwanda bitorere Perezida wa Repubulika ndetse n'abadepite. Biteganijwe ko ibikorwa byo kwakira kandidatire bizatangira kuri uyu wa gatanu tariki 17, igikorwa kikazageza tariki ya 30 z'uku kwezi. Christine Ndacyayisenga, mu ntara y'Amajyepfo. Umunyamabanga wungirije w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku guteza imbere ubucuruzi Sandao Jiambo haratangaza ko Leta y'u Rwanda hari intambwe ifatika yateye mu ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'iterambere rirambye. Ni inkuru twateguriwe na Adam Zukwizera afatanije na Eugene Ndayisaba. Ni mu biganiro byahuje abayobozi bakuru b'ibigo bya Leta ndetse n'iby'abikorera hamwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku guteza imbere ubucuruzi UN Global Compact. Byari bigamije kurebera hamwe uburyo bwakwifashishwa n'ibi bigo mu gushyira mu bikorwa intego z'iterambere rirambye kandi mu buryo bunogeye abaturage. Bamwe mu babarizwa mu rwego rw'abikorera bagaragaje ko hakiri imbogamizi zikigaragara mu ishyirwa mu bikorwa ry'izo ntego. Abantu baba badafite amakuru ahagije yo kumenya ese hagombye gukorwa iki, ese uburyo ndiho ndakora yaba ari ubucuruzi bwanjye cyangwa se akazi kanjye ndagakora mu buryo butuma yaba ari ubidukikije cyangwa se n'uburyo nkoramo buzaba ari uburyo burambye. Ayo makuru iyo umuntu yagize usanga noneho imbogamizi ikurikiraho ari ukumenya ati ese okay ndabikora gute. Ntabwo akenshi usanga abantu bafite wenda ibisabwa, ubumenyi busabwa kugira ngo ube wabikora. Iyindi mbogamizi igaragara cyane cyane mu bantu bari mu bucuruzi ni imbogamizi ifatika y'amafaranga. Icyakora banagaragaza ko bishingiye ku mahirwe y'ishoramari no korohereza urwego rw'abikorera, hari uruhare biteguye gutanga mu rwego rwo gushyira mu bikorwa izo ntego z'iterambere rirambye. Ni uko tugomba
kumenyesha n'abandi abo dukorana ari abantu badukorera ari abantu wenda baduhereza ibyo dukeneye gukoresha cyangwa se n'abandi tugurishaho n'ibyo dukora tukabimenyesha kugira ngo twese tukorere hamwe tumenye ko tugomba guteza imbere igihugu isi yose ariko dukora mu buryo burambye kuko uyikoze utariho urareba ejo hazaza n'ubundi nta kintu bikumariye yashyizeho tuvuga rumwe ubwo rero tukaba dushima ko tumaze kugera kuri urwo rwego rwatuma ibyo dukora tubimenyekanisha kandi noneho tukanamenya n'umubare naho tuganisha kuko buriya kumenya umubare birafasha Umunyamabanga wungirije w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku guteza imbere ubucuruzi Sanda Ojambo yagaragaje ko hari intambwe guverinoma y'u Rwanda yateye iganisha ku ishyirwa mu bikorwa by'izo ntego harimo nko guteza imbere uburinganire Now here in Rwanda what we see is so much more opportunity to invest in digital and Hano mu Rwanda ibyo tubona birenze n'amahirwe amahirwe mu ikoranabuhanga ahakozwe by'indashyikirwa mu iterambere ry'uburinganire haba mu kazi ndetse no mu nzego zifata ibyemezo hakaba haranatejwe imbere gahunda zijyanye no kubakira ubushobozi abakiri batoye rero abayobozi bakuru b'ibigo by'abikorera ntekereza ko biteguye kubyaza umusaruro ayo mahirwe kugira ngo biba byanubaka n'ahazaza h'ibinyejana bizakurikira It's ready for the opportunities of the next century and beyond. Muri raporo yasohotse mu mwaka wa 2019 yiswe 2019 Africa SDGs Report yagaragaje ku Rwanda ari kimwe mu bihugu biri ku muvuduko wo hejuru mu ishyirwa mu bikorwa by'intego 17 z'iterambere rirambye. Adam Squizera, Televiziyo Rwanda, I Kigali. Mu gihe rero habura amasaha make ngo I Kigali hatangire ihuriro nyafurika hari ry'abayobozi b'ibigo bya leta ndetse n'iby'abikorera bamwe mu bayobozi bakuru b'ibyo bigo baragaragaza ko iyi nama izaba n'umwanya mwiza wo kugaragaza amahirwe y'ishoramari ry'abikorera ari mu Rwanda kumubona duhagaze neza kubona igihugu cyacu ariko kigiye kwakira iyo nama bikaba bigiye kuba ubwa kabiri ni kimwe mu bigaragaza nyine ko hari benshi bashaka kutugana kugira ngo banarebe naho tumaze kugeza twavuga ko aho tugejeje atari habi twavuga yuko dufite icyo tuzanaganira nabo tunabagaragariza kuko mu bihugu bya Afrika iyo bagenda bakora izo nama nuko iyo bagenda bahitamo habera inama nuko baba bafite muri bo kushaka kureba icyo bakwigira aho hantu nicyo banashobora no guhuza n'abandi kuko tugiye kwakira ndavuga igihugu kigiye kwakira abantu barenze 2000 na ubwo rero uwo mubare nta uzava hangaha natwe hari byinshi tumaze kubigiraho yewe nabo hari bimwe bamaze kutugezaho Inama kandi ikaba yitezweho kuzahuriza hamwe abarenga 2000 barimo abakuru b'ibihugu na za guverinoma abayobozi bakuru b'ibigo mu nzego za leta ndetse n'izabikorera ndetse n'abashoramari Tukomeza n'andi makuru twabateguriye amafaranga leta y'u Rwanda izakoresha mu mwaka utaha w'ingengo y'imari ya 2024-2025 aziyongeraho asaga miliyari zigera kuri 574 ibikaba ari bimwe mu bikubiye muri raporo ya komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu mutwe w'abadepite kwisuzuma yakorewe imbanziriza amashinga w'ingengo y'imari ya leta izakoreshwa mu mwaka utaha w'ingengo y'imari twabiteguriwe na Jean Paul Maniraho ndetse na Jean-Claude Habonimana Amafaranga leta y'u Rwanda yakoresheje muri uyu mwaka w'ingengo y'imari ugana ku musozo arabarirwa muri miliyari 515 ubika bimaze gukoreshwa kigeranyo cya 90% biteganyijwe ko umwaka utaha aya mafaranga aziyongeraho 11.2% bityo asage miliyari 5,596 Komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu umutwe w'abadepite isanga hari ibyo Minisiteri y'imari n'igenamigambi ikwiye kunoza ubwo izaba itegura umushinga w'ingengo y'imari ibisabwa Minisiteri y'imari n'igenamigambi MINECOFIN kwita ku nama n'ibitekerezo byatanzwe ku mbanziriza mushinga y'ingengo y'imari umutwe w'abadepite sabwa gukurikirana ibinyuze muri komisiyo zihoraho ibibazo biri mu nshingano zazo byagaragajwe muri iyi raporo ku byavuye mu biganiro komisiyo yagiranye na Minisiteri y'imari n'igenamigambi ndetse n'ihuriro nyarwanda ry'imiryango itari ya leta ubwo hasuzumwaga umbanziriza mushinga y'ingengo y'imari igihe giciriritse n'ingengo y'imari yasaranganyijwe by'agateganyo hibandwa ku nkingi eshatu zibazweho muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 NST1
aho rwego rw'ubukungu rwihariye 36%, imibereho y'abaturage 26% n'igice ku ijana, n'imiyoborere myiza ikazahabwa 13% n'igice ku ijana by'amafaranga yose leta iteganya kubona no gukoresha guhera muri nyakanga 2024. Abayobozi Sena y'u Rwanda nabo batanze ibitekerezo kuri iyi mbanziriza mushinga w'ingengo y'imari, basaba ko amafaranga yagenewe ibikorwa birimo imihanda y'imigenderano, gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi mu baturage, guhuriza hamwe inzibutso za Jenoside yakorewe Abatutsi no kubakira abarokotse Jenoside batishoboye, ndetse no kongera ibikorwa remezo mu mashuri cyane cyane ay'ubumenyingiro yakongerwa. Biteganijwe ko uyu mwaka wa 2024 n'umwaka utaha wa 2025 umusaruro mbumbe w'igihugu uzazamuka ku 6.5%, ariko mu myaka izakurikiraho iki gipimo gishobora no kuzagera hejuru ya 7%, nk'uko imibare ya Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ibigaragaza. Biteganijwe kandi ko aya mafaranga azava ahantu hatandukanye, harimo imisoro y'imbere mu gihugu, inguzanyo n'impano zishobora kuva mu bindi bihugu cyangwa ibigega mpuzamahanga by'imari bitandukanye. Jean Paul Maniraho, i Kigali. Naho mu gihe habura hameza biri gusa ngo abanyarwanda bitabira amatora ya Perezida wa Repubulika ndetse n'ay'abadepite, bamwe mu baturage baravuga ko ngo bazashimishwa no kongera guhurira ku biro by'amatora bihitiramo abayobozi bazabafasha kwihuta mu iterambere ndetse no gusigasira ibyagezweho. Witonze Providence Shadia ndetse na Ndayisaba Eugene nibo badutegura inkuru irambuye. Umunyangamugayo, iterambere n'umutekano ni zimwe mu ngingo zikomeje kugarukwaho na bamwe mu baturage bavuga ko biteze kubaziyamamaza, cyane ko ngo ari amatora akomatanyije, kuko ngo mbere baturaga abadepite kwabo n'umukuru w'igihugu kwe, ibyo bita ko byatwaraga umwanya munini, none bakaba bazabikora kandi mu gihe gito. Tuzaba twabukere twambaye twakenyeye, umva imitako twayikozeho, umva abagore twabukere, mbese twishimye, mbese saa 10 azabafunguye ngenze aba nahageze. Uwo tugomba gutora ni ugomba kugeza ku Banyarwanda ho amajyambere, imibereho myiza nyir'abaturage, agakomeza kubyagezweho cyane. 15 ni gahunda, inkoko niyo ngoma, kuko urumva ko bizaba byegeranye. Abadepite hacagamo igihe, sinibuka igihe cyacagamo, ariko urumva nabo barabyegeranyije kugira ngo umunyarwanda wese azatore bitamugoye. Amatsiko yo kwinjira mu cyumba cy'itora no guhitamo uzaba igisubizo ku rubyiruko ngo ni bimwe mu bikomeje kugarukwaho n'abakiri bato bagiye kwitabira amatora bwa mbere. Bakomeza bavuga ko ngo ibyo u Rwanda rumaze kugeraho ari ibyo kwishimirwa, bitabira amatora kandi bagatora neza. Turiteguye neza, nta kibazo. Gutora umunsi dutindiwe no gutegereza itariki kigera ngo tujye gutora umukandida buri wese azaba yihitema mu ruhande rwiwe. Cyane cyane nk'urubyiruko nkatwe tugiye gutora bwa mbere, itariki 15 tuziteguye neza cyane. Nkeneye gutora umukandida uzagirira inyungu igihugu cyanjye, uzagiteza imbere mu buryo ubwo ari bwo bwose, ubw'ubukungu, uburezi, mbega iterambere ryose muri rusange. Perezida wa Komisiyo y'Amatora Oda Gasinzigwa avuga ko kugeza ubu imyiteguro y'amatora ihagaze neza, kandi mu minsi ya vuba ibikorwa byo kwiyamamaza bigiye gutangira hakurikijwe amategeko. Tugiye gutangira kwakira kandidatire muri aya mezi abiri nanone asigaye. Ni igikorwa gikomeye abanyarwanda bategereje kubera yuko bifuza kuzatora, ariko bagomba kumenya n'abakandida bifuza kwiyamamaza. Kuva ku itariki 17 rero kugera ku itariki 30 tuzatangira kwakira kandidatire. Murumva rero ko ari muri iki cyumweru, kuva ku itariki 17 z'uku kwezi kugera kuri 30 turatangira kwakira kandidatire z'abifuza kuba ku rwego rwa Perezida wa Repubulika cyangwa abadepite. Muri aya mezi abiri nanone dukomeje n'igikorwa cy'uburere mboneragihugu bushingiye ku matora. Ibi ngibi ni ukuvuga ngo kugera ku munsi w'itora tuba tugomba gukomeza gukangurira Abanyarwanda, kubabwira ibikorwa by'amatora aho bigeze, kubasaba gukomeza kwitabira rukwikososa kuri lisiti y'itora, ari uburenganzira bwabo bwo gutora, kubamenyesha site z'itora aho ziri hirya no hino, ndetse n'indorerezi ziba zo mu gihugu uko bazazakira ibikorwa bizakorwa. Ibyo byose rero ni ibikorwa bijyanye n'igikorwa gikomeye dukomeza twatangiye twitegura amatora, ariko kikazakomeza kugera dusoza mu gikorwa cy'amatora nyirizina.
Komisiyo y'Igihugu y'Amatora ivuga ko kugeza ubu Abanyarwanda bafite kuva ku myaka 19 bangana na miliyoni 9,500,000 bamaze kwiyandikisha kuri liste y'itora. Ni mu gihe mu Rwanda hose hazaboneka liste z'itora kandi zegereye abaturage, ibiro by'itora bikazafungura saa moya za mu gitondo kugeza saa 9. Amatora muri diaspora cyangwa hanze y'u Rwanda akazatangira ku itariki 14 z'ukwezi kwa 7. Uwitonde Providence Shadia, I Kigali. Tukomereze mu makuru ajyanye n'ubukungu. Icyicaro cy'ikigo The Africa E-Trade Group ku rwego rw'uyu mugabane cyatashwe kuri uyu wa gatatu imasoro mu gace kahariwe inganda. Nyakubahwa Halema Desalegne uyoboye Africa E-Trade Group avuga ko bafite intego yo guteza imbere imishinga mito ndetse n'iminini izatanga akazi kuri miliyoni hagati ya 80 kugeza na 25 b'urubyiruko n'abagore mu myaka 15 iri imbere. Bosco Kwizera yafatanije na Joseph Mushimire. U Rwanda nirwo rwatsiriye kwakira icyicaro gikuru cy'ikigo nyafurika Africa E-Trade Group kigamije guteza imbere imishinga y'urubyiruko n'abagore bo kuri uyu mugabane binyuze mu gushyigikira imikoreshereze y'ikoranabuhanga mu bucuruzi hagati y'ibihugu byo kuri uyu mugabane. Kugera kuri Afurika yifuzwa bitarenze mu 2063 ngo bizagerwaho ari uko hongerewe ibikorwa muri Afurika Made in Africa nk'uko bisobanurwa na nyakubahwa Halema Iram Desalegne uyoboye Africa E-Trade Group. We have a plan of overall target of 80 to 125 million jobs. Dufite gahunda yo guhanga imirimo iri hagati ya miliyoni 85 bitarenze mu mwaka wa 2027 mu rwego rwo kurandura burundu ubukene bukabije muri Afurika. Iyi ni intego twiyemeje kugeraho tudashobora kugeraho twenyine, ariyo mpamvu twagize igitekerezo cyo gutumira inshuti zacu zo mu Rwanda, Afurika n'ahandi ku isi kugira ngo baze baheshe umugisha icyo gitekerezo. Turi muri ino nyubako nziza y'agateganyo bitewe na Leta y'u Rwanda, tukaba duteganya kuzimukira mu cyicaro cyacu cya burundu muri uno mujyi mwiza wa Kigali. For the temporary location and then we look forward to our permanent location in this beautiful city of Kigali. Biteganjwe ko imishinga mito n'iminini izatanga akazi kuri miliyoni ziri hagati ya 80 na 125 b'urubyiruko n'abagore mu myaka 15 iri imbere. Uhagarariye ishyirahamwe ry'abanyenganda muri Afurika Engineer Mansour Ahmed asanga hakenewe guhuza imikorere mu rwego rwo kwinjira neza ku isoko rusange rya Afurika. In the private sector we are excited about the great benefits that will be brought by. Mu rwego rw'abikorera twishimiye cyane amahirwe mu bucuruzi azazanwa n'amahuriro nk'aya, ndetse nta gushidikanya ko uyu mugabane uzagera kuri byinshi bitewe n'ibigo by'imari nka Afrexim n'izindi nzego tubona, akaba ari urubuga rwo gukangurira benshi mu bikorera kugira Afurika yifuzwa. The Africa we want. Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Tony Kajangwe avuga ko Leta y'u Rwanda yashyize imbere imikorere ishingiye ku ikoranabuhanga, ariyo mpamvu igihugu cyashoye mu bikorwa remezo byaryo. Africa's internet economy has the potential to reach $180 billion. Ubukungu bwa Afurika mu by'ikoranabuhanga biteganyijwe ko buzagera kuri miliyari 180 z'amadolari bitarenze mu 2025 bigize 5.2% by'umusaruro mbumbe w'uyu mugabane. Bitarenze mu 2050 biteganyijwe ko uyu musaruro uzagera kuri miliyari 712 z'amadolari bihwanye n'8.5% by'umusaruro mbumbe wose wa Afurika. Kubera iyo mpamvu u Rwanda rwashyize imbere ikoranabuhanga mu iterambere ry'ubukungu bwarwo. Murandasi yagejejwe hose mu gihugu kandi yihuta, nubwo mu minsi ishize yari yagize ikibazo cyo gucikira mu nyanja. Despite the recent underwater sea cuts that we're all experiencing. Mu myaka itanu iri imbere, Africa E-Trade Group ifite intego yo kongera ubumenyi urubyiruko rw'abasore n'inkumi 18,000, akaba aribo bazafasha bagenzi babo bagera kuri 6,000,000 bo hirya no hino muri Afurika, bityo mu myaka 10 iri imbere imirimo isaga 24,000,000 ikazaba yarahanzwe. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Mujyi wa Kigali wongeye gushyiraho gahunda yo guhuza urubyiruko rushaka akazi ndetse n'abakoresha ndetse n'ibigo bigatanga mu rwego rwo kurushaho gukura
gukura urubyiruko mu bushomeri. Uwayesu Jane ni umwe mu baje ku nshuro ya mbere kureba uko yabona akazi, ashimangira ko ari umwanya mwiza yitezemo kureba ko yagira amahirwe. Naje cyane cyane nshaka kuko ngiye byo nize bijyanye cyane n'ama NGO no ku volunteering. Se niyo mpamvu rero ndi kujya ahantu henshi hasaba volunteering. Ariko nyine ifite icyizere cy'uko amutse utabonye n'akazi ushobora kubona internship cyangwa kubona volunteering. Rero niyo mpamvu nizeye ko muri JobNet umuntu ashobora kubonamo either akazi cyangwa se volunteering. Rero birashoboka cyane. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Dusengiyumva Samuel yagaragaje ko iyi gahunda ngo irimo gutanga umusaruro kuko nko mu mwaka wa 2023 gusa mu basabye akazi bagera kuri 648 bagahawe mu buryo buhoraho. Ubundi buriya kugira ubumenyi ntabwo bihagije, ukeneye no kumenya aho bakeneye ubumenyi. Babaye rero aho ibyo bintu byombi bihurije, hari ukeneye umukozi, hari n'umukozi ufite ubumenyi. Nkuko nabivuze, umwaka ushize abasaga 1000 babonye akazi, imibare twatanze n'abandi benshi babasha kubona uburyo babasha kwimenyereza umwuga, bikabiba amahirwe. Ariko none ni umwanya wo kugira ngo abakeneye akazi bamenye ibikenewe ku isoko ry'umurimo. Kuko iyo uhura n'abantu benshi batanga akazi, ubasha kubona aho ushobora kuba ufite intege nke. Nk'ubu twavugaga ko abenshi batugaragariza ko abatanga akazi bagaragaza ko urubyiruko hari bamwe usanga bafite ubumenyi ariko badashobora gusobanura neza uko ubwo bumenyi bufite. Hakaba abandi usanga bafite ubumenyi ariko badafite icyo twita interpersonal skills, uburyo umuntu ashobora kubana n'abandi. Ibyo byose rero iyo bajene bahageze bakabona uko bimeze, baragenda bakongera bagakarishya kugira ngo bataha bafite ubusho. Umwaka ushize wa 2023 mu basabye akazi bagera kuri 648 nibo bagahawe mu buryo buhoraho. Abagera kuri 295 bahabwa akazi k'igihe gito, naho abagera ku 848 bahabwa kwimenyereza akazi, naho abagera ku 825 bo babona amahugurwa abategurira kubona akazi. Dukomeza n'andi makuru by'umwihariko makuru ajyanye n'uburezi. Abarimu ba za kaminuza barasaba gukomeza guhabwa amahugurwa ku bijyanye n'imikoreshereze y'ikoranabuhanga rigezweho rizwi nk'irikoresha ubwenge karemano, kuko muri iki gihe ngo ariho isi irimo kugana. Bakaba babisabye mu nama mpuzamahanga y'iminsi itatu ihuza abashakashatsi, abarimu ba za kaminuza baturutse mu bice bitandukanye by'isi. Juventine Muragisha Maria arakomeza inkuru irambuye. Kwigisha hifashishijwe ubwenge buhimbano artificial intelligence ni kimwe mu bihanzwa amaso mu burezi bw'ahazaza. Gusa abarimu bagaragaza ko amahugurwa akwiye kongerwa kuri iyi ngingo. Abarezi bahora biteguye cyane cyane iyo bahuguwe, kandi iyo hariho gahunda yo kubahugura. Ibyo si igitangaza rwose, muri kaminuza y'u Rwanda kimwe n'ahandi hose ayo mahugurwa ahoraho. Sinakubwira ngo turiteguye ubu ngubu, ejo tuzahita dushyira muri gahunda ubwenge karemano. Umuyobozi wa Kaminuza y'u Rwanda ishami ry'uburezi Profesori Nsanganwimana Florie yavuze ko kugira ngo uburezi butere imbere, ubu batangiye guhugura abarezi ku bijyanye n'imikoreshereze y'iri koranabuhanga. Baratangiye mu kubahugura muri ICT, ariko ubu noneho kubahugura muri artificial intelligence nicyo tugiye gushyiramo ingufu. Iyi nama yarigamije kugenzura no gusuzuma ibikenewe kugira ngo habe impinduka n'amavugurura ateza imbere urwego rw'uburezi n'ubunyamwuga. Ikindi ni uko umwuga w'uburezi watezwe imbere ndetse ukanahuzwa n'ikoranabuhanga rigezweho muri iki gihe. Uwari uhagarariye Minisitiri w'Uburezi Gatabazi Pascal yashimangiye ko nk'igihugu kirajwe ishinga no kubaka uburezi bukoresha ikoranabuhanga. U Rwanda ruhora rwiteguye, u Rwanda rwarangije gusohora politiki yikoreshwa ya artificial intelligence. Twahoze tuvuga no muri inama yuko uburezi bwacu bw'uyu munsi bugomba kumenya isi turimo uyu munsi ya artificial intelligence, n'imyigishereze yacu ikajyana n'ikoranabuhanga aho rigeze. Kubera yuko abana uyu munsi bishingiye kuri artificial intelligence bafite amakuru menshi kuruta ayo abana bagiraga kera, mwarimu niwe bagafite amakuru aho umwana. Kwigisha kwacu rero bigomba kujyana n'aho tugeze. Ubwo rero nagira ngo mvuge yuko nk'u Rwanda, rumaze gutera intambwe ishimishije mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu burezi. Iyi nama yahuje abarimu ba kaminuza n'abashakashatsi baturutse mu bihugu 15 ikaba ibaye ku nshuro ya kabiri. Yakiriwe na Kaminuza y'u Rwanda, Koleji y'Uburezi ku bufatanye na Mastercard Foundation.
Juventine Muragije Maria, i Kigali. Tukivuga ku burezi munyemerere dukomereze mu majyepfo aho abigisha mu mashuri abanza mu karere ka Nyanza ngo bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga buzwi nka teacher tablet ziteguriwemo amasomo mu buryo bw'ikoranabuhanga bavuga ko ngo byabafashije kurushaho kunoza umwuga bakora binagabanya umwanya bamaraga bategura amasomo ahubwo bakawukoresha mu gukurikirana imyigire y'abanyeshuri. Christine Ndacyayisenga harakomeza mu nkuru irambuye. Ndi mu ishuri ribanza rya Ungani mu murenge wa Rwabicuma mu karere ka Nyanza. Ndi mu ishuri ry'umwaka wa kabiri w'amashuri abanza aho nsanze bari kwiga isomo ry'imibare bakoresha uburyo bwa tablet buzwi nka teacher tablet mu kurebamo amasomo ategura uwo munsi n'isaha isomo riteguriwe n'umwanya isomo rigomba kumara. Abarimu rero bakoresha ubu buryo bavuga ko gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga bwa tablet cyangwa se teacher tablet bubafasha mu gutegura amasomo yabo ndetse no kujyana n'ikoranabuhanga. Kuko baguha rero lisoni plan iteguye neza bigufasha kugira ngo ubone amasomo neza kandi ateguye neza hanyuma kuyobore mu gihe uri kwigisha ntihaze kubamo ikibazo. Hari igihe umuntu yajyaga kwibanda mu gutegura isomo cyane ugasanga ntagafasha umwanya wo kujya kureba imyitozo cyangwa amahomu waka n'ibindi biri bifite ubumenyi buhagije bishobora kungura abantu. Ariko kuko isomo riba riteguye akazi kaba kagabanutse noneho kajya kubese n'ibihe biregistara bindi wakongeramo bishobora gufasha abana bakarushaho kumva isomo. Cyane ko hari igihe no mu gutegura hari igihe bahuraga n'imbogamizi y'ijambo runaka ukaba wabura uko risobanura ariko byose biba biri mu ngaho. Ikindi kubwitabira kuvuga ngo no gusinya niba nje cyangwa kohereza amakuru se ntashye byose biba birimo ahangaha. Emmanuel Nkundimana umukozi ushinzwe uburezi mu murenge wa Rwabicuma avuga ko ubu buryo bw'ikoranabuhanga mu burezi buri gukoreshwa hirya no hino mu gihugu hakoreshejwe tablet byafashije abarimu mu gukoresha ikoranabuhanga no gutanga raporo y'imyigire n'imyigishirize binakemura ibibazo bya hato na hato byagaragaraga mu burezi birimo birebana n'amanota. Ifasha abarimu ntago bakivuga ngo barategura kubera ko isomo riba riri muri system noneho wa mwarimu uko yamaze kugenda n'ikoranabuhanga we yinjira muri sisiteme bamuhaye telefone akoresha akareba isomo bamwoherereje ku munsi ubundi akigisha akamenya ko ryarangiye akanakorozinga agatanga raporo yabyo. Nkunda kubona ko batanze raporo ko abarimu bose bitabiriye ko sisiteme niba rekodinga ko bitabiriye isomo ko yigishije uwo munsi ryarangiye. Uretse uburyo bwo gukoresha ikoranabuhanga mu burezi mu gutanga amasomo hifashishijwe tableti byatangijwe n'umushinga Rwanda Equip. Ikoranabuhanga mu mashuri rinakoreshwa mu bundi buryo butandukanye. Hari rifasha mu gukora indangamanota mu buryo bw'ikoranabuhanga buzwi nka KAMIS, gukoresha uburyo bwa SDMS bafasha gusaba amafaranga agenerwa ibigo hifashishijwe ikoranabuhanga, uburyo bwo gukora imihigo no gutanga amanota y'imihigo ku barimu nabyo bikorewe mu ikoranabuhanga. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Nyanza. Tuve mu karere ka Nyanza dukomereze hano i Kigali aho abadepite mu nteko ishinga amategeko bemeje imbanziriza mushinga ku mushinga w'itegeko rigamije kurengera ibidukikije mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse na za kariyeri. Uyu mushinga ukaba uteganya kuzaba ufite ibihano bikakaye. Ni inkuru twateguriwe na John Gakuba yafatanije na Jean-Claude Habonimana. N'umushinga wagejwe mu nteko ishinga amategeko na minisitiri muri presidence Wizeye Judith wabanje gusobanura impamvu n'ingingo zibugize. Abadepite 52 kuri 53 bakawemeza ukaba uzagezwa muri komisiyo ifite ibidukije mu nshingano zayo kuwukorera ubugororangingo. Nk'uko byasobanuwe na minisitiri Wizeye itegeko ku bukangurambaga ibidukije mu bikorwa by'ubucukuzi na za kariyeri ntiryari rifite ingufu ku buryo n'abajyaga bakora amakosa babonaga ibihano bito bigatuma ibyaha bikomeza. Nafashe urugero nko gucukura mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Igihano cyari gisanzwe cyari amezi abiri kugeza kuri atandatu y'igifungo hanyuma na amande iri hagati ya miliyoni imwe na miliyoni eshatu. Ibyo ngibyo byari bitoya cyane ariko ubu ngubu twazanye umushinga uvuga ngo ahanwe kuva ku myaka ibiri kugeza kuri itanu ndetse na amande ya miliyoni kuva kuri 25 kugeza kuri 50. Noneho niba ari kampani byo rero hariho akarusho kampani ntiyafungwa birumvikana ariko amande ari hejuru ya miliyoni 50.
Abaturage batuye mu bice bikorwamo ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na za kariyeri basabwe gusobanukirwa neza n'amategeko agenga ibyo bikorwa, kuko mu gihe habaho uburangare bwo gucukura muri ayo masambu hatubahirijwe amategeko bazisanga muri ibyo bihano. Ikindi nuko muri uyu mushinga hari gahunda yo kongera ibikorwa remezo aho ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bibarizwa kimwe no kuba hakoreshwa ikoranabuhanga ryanye n'ibihe tugezemo. Gyonga kuba i Kigali. Tukomeje mu makuru avuga ku kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Abarokota Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyahoze ari Komine Mutura ndetse na Rwere bavuga ko nubwo muri 94 aribwo Jenoside nyirizina yakozwe, ariko ngo Abatutsi baho kuva muri 90 banyuze mu nzira y'inzitane, kuko aho Mutura ndetse na Rwerere ari hamwe muhageragerejwe Jenoside igizwemo uruhare n'abara bakomando mu kigo cya gisirikare cya Bigogwe. Umurirwa Media mu karere ka Rubavu ni waduteguriye inkuru irambuye. Rya hato na hato ry'Abatutsi bo mu cyahoze ari Mutura na Rwerere ryakajije umurego ubwo habagaho ihirikwa ry'ubutegetsi bwa Kayibanda ahirikwa na Habyarimana. Icyo gihe Abatutsi bamenyeshejwe bitwa ibyitso baricwa, nk'uko ubuhamya bwa Dr. Sekibibi Ezekiel wigaga muri kaminuza ya Mudende icyo gihe abigarukaho. Bafwe abantu benshi cyo muri 91 mu tariki ya 4 ariko buri mwaka baricaga, buri kwezi baricaga, nage baticaga. Mu biganiro byatangiwe muri iki gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, Senateri Professeur Dusingize Mungu Jean Pierre yasabye ko amahame remezo u Rwanda rugenderaho ndetse akaba ari no mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda yakwigishwa mu mashuri, kuko byafasha urubyiruko gusigasira ubumwe bw'Abanyarwanda no kurwanya abagoreka amateka. Ntabwo dushobora kuba ku bumwe buri wese atiyemeza kugira icyo akora kugira ngo ubumwe buboneke. Nabo dushobora kumva ko igihugu cyacu kizatera imbere buri wese atagira ukwiyemeza kugira ngo amajyambere y'igihugu ayagire mu ruhare. Niyo mpamvu twumva yuko urubyiruko rukwiye kumva icyo ngicyo rugamenya icyo rusabwa. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu cyahoze ari Komine Mutura na Rwerere bivugwa ko hishwe abana n'abagore benshi kuko bagowe no guhunga. Guverineri w'Intara y'Iburengerazuba Rambere Dushimimana yashimiye abarokotse uburyo batahwemye kwimakaza ubumwe. Yaboneyeho kandi gusaba abagabo ko mu gihe cy'amage bajya barinda abana n'abagore nk'abanyantege nke. Turashima cyane abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, turabashimira ubutwari bafite, turabashimira kuba bataheranwa n'agahinda, turabashimira cyane kuba baragize uruhare runini muri uru rugendo rw'ubumwe n'ubudaheranwa. Turabashimira cyane kandi kuba baragize ubutwari budasanzwe bwo kubabarira ibyabaye. Ubusanzwe kwibuka mu Bigogwe byabiraga mu murenge wa Kanzenze, gusa kuri inshuro kwibuka byabereye mu murenge wa Mudende, kuko urwibutso rwa Kanzenze ubusanzwe rwari ruhukiyemo imibiri 10,000, ariko ikaba yarabaye yimuriwe kuruhukira mu rwibutso rwa Nyundo rurimo kubakwa mu buryo bugezweho. Biteganijwe ko urwibutso rwa Kanzenze ruzuzura hagati ya Kanama na Nzeri uyu mwaka. Umurerwa Media mu karere ka Rubavu. Tuve muri Rubavu tujye muri Karongi. Abarokotse Jenoside b'Ikarongi bavuga ko ngo kuremerwa matungo bibongerera imbaraga mu rugamba rwo kwiyubaka. Bakaba bivuze mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi igishyita. Igikorwa rero cyateguwe n'itorero rya Pentecote mu Rwanda rikorera aho muri Gishyita. Frodis Muhire araduha inkuru irambuye. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, Mukashema Beatrice wo mu murenge wa Gishyita yiciwe benshi mu bari bagize umuryango we ndetse n'imitungo myinshi yabo n'amatungo birasahurwa, asigara ntacyo afite. Mu kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu itorero rya Pentecote mu Rwanda aha Igishyita, Mukashema yagabiwe inka n'abakristu avuga ko yizeye ko izamufasha mu rugendo rwo kwiyubaka akomeje. Nari mfite umuryango umwishi, ariko bose uko twari turi hariya ni jye wasigaye njyenyine,
nakandi kana ka mukuru wanje abandi bo twari kumera bose barabishe aho buri andishi ni kubona bamayina inkazi wacu zose barazije ngo sinabona nimwe njya kubaha imbabazi bose nacyo n'iki nakina yekeze mfata mu kiwacu niya nka nzamwa amata nacyo cyane numva ko cyaka amata nanywaga amata nyagutse. Uru rugendo ni rwo Perezida wa Ibuka Harurimana Adrien avuga ko abarokotse bakomeje gukorana umuhate wabo babifashijwemo n'ubufasha n'inkunga bitandukanye biva muri leta n'abandi baturage. Igishyita habaye ubwicanyi bukaze hano hose hari bariyeri hano haruguru bya byose leta y'umwe ntacyo twashinja baratuvuza baduha inka abana bariga turahinga turorora nta kibazo kidasanzwe. Pasiteri Habimana Pascal uyobora itorero ADPR Gishyita atangaza ko kuremera abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ari bumwe mu buryo bwo gufatanya na leta guhindura imibereho yabo. Kugira ngo tufatanye na leta muri gahunda yo guhindura imibereho, niyo mpamvu rero uriya mubyeyi yahawe iriya nka. Mu bamaze guhabwa zino nka byahinduye imibereho yabo, banywa amata, bahinga, bakeza, babasha gufasha abana bagiye mu ishuri kwiga, kandi nanone bagahindukira bakajya n'akamaro mu itorero, kuko buryo itorero ibeshwa na Kristo ni igikorwa cyiza gihuje n'icyo Bibiliya isaba itorero n'umukristo muri rusange. Abarokokeye Gishyita bavuga ko Abatutsi benshi bari bahatuye bishwe, dore ko ari bugufi cyane ya Bisesero, kandi n'abari abayobozi mu yari komine Gishyita bakaba barayijanditsemo cyane, banabishishikariza abandi baturage. Aphrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda, Gishyita. Dukomereza amakuru yacu mu karere ka Rusizi, aho abagore bibumbiye mu makoperative 15 akora ubucuruzi bwambukiranya imipaka mu karere ka Rusizi. Uyu munsi ngo batewe inkunga ya miliyoni zikabakaba 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ndetse n'inama y'igihugu y'abagore SNF bakabasabye abahawe amafaranga kuyongera kuyo bahawe mbere, bakayakoresha neza akarushaho kuzamura koperative zabo ndetse n'imiryango yabo. Francine Mutoni Mutesi arakomeza n'inkuru irambuye. Mu mwaka w'2020 nibwo inama y'igihugu y'abagore SNF n'abafatanyabikorwa bayo batangiye gutera inkunga y'amafaranga amatsinda y'abagore bo mu karere ka Rusizi bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Icyo gihe benshi muri bo bacururizaga mu kajagari gakabije. Twacuruzaga utunyanya mu mujyi, twirwa batwiruka nk'abapolisi, abasirikare, abadaso, utubonye wese atwirukansa inkeragutabara. Ariko ubu ngubu urwego duhagazemo turacuruza, dufite inzu twishyura, tubikamo ibyacu bucuruzi tukajyana muri Kongo, ntabwo tukirwa duhangana n'ubuyobozi kubera ko twabonye igishoro gihagije. Iyi nkunga batewe mu byiciro bine yazamuye aya matsinda ahinduka amakoperative, none ubu ngo yaba imikorere yo mu makoperative yabo n'imibereho yo mu ngo zabo byarahindutse cyane. Amafaranga y'umugore ntajya aba make. Inkunga baduhaye rwose yahise ituzamura. Ubu ngubu ntabwo twavuga ngo ejo heza birinde biba intambara, ntabwo mitiweli kiba intambara, mbega nta muyobozi ukiza kwirukanka umugore ngo tanga mitiweli cyangwa se tanga ejo heza. Twese turibwiriza. Kubera ko izi koperative zakoresheje neza inkunga zahawe mbere zikabazamura, uyu munsi bacukijwe bagiye gukomeza kwifasha. Inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Rusizi ngo igiye gukomeza kuzamura abakiri hasi, ariko naba ngo bazakomeza gukurikiranwa. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ishimira uruhare rw'abagore bakora ubucuruzi nyambukiranyamipaka mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu. Niwe Nshuti Rishahe, umunyamabanga uhoraho muri iyo minisiteri, yasabye Rusizi gukorana neza muri koperative bihumbiyemo kuko ariyo nkingi ya mwamba mu iterambere ry'umuturage. Mutekereze akamaro ko gukorera hamwe, gukorera mu koperative. Mureka mu koperative atugirire inyungu, ariko natwe tuyakore ku buryo bagera hatugeza. Umunyamuryango muri koperative, umuyobozi muri koperative, uyoboye abandi, yumva ko ikintu cy'ingenzi ari ugusangira umutungo bafite muri koperative ndetse no kwiteza imbere ku giti cyacu n'abandi muryango w'amakoperative. Kuva mu 2020, izi koperative 15 z'abagore bakora ubucuruzi nyambukiranyamipaka i Rusizi bamaze guhabwa inkunga ya miliyoni zirenga 126,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni amafaranga bakoresha ubucuruzi bw'imboga, imbuto, amata, inkoko n'ibindi. Francine Mutesi mu karere ka Rusizi.
Naho mu turere twa Musanze na Gakenke hari urubyiruko rwihangiye imirimo mu bworozi ubuhinzi ndetse cyane cyane ubuhinzi bw'imboga n'imbuto rubifashijwemo n'umushinga wamenya wigire ruhamye ko ubu ngo imibereho yabo naho batuye ngo yarahindutse nyuma yo guhabwa amahugurwa n'ibikoresho by'ibanze ngo batangire imishinga yabo bari bafite mu bitekerezo. Inkurambo twateguriwe na Robert Byiringiro. Bamwe muri urwo rubyiruko barimo uwitwa Masengesho Pierre Celestin utuye mu murenge wa Cyabingo muri Gakenke ahafite imirima iri ku buso bwa hegitari eshatu ahingaho imboga ziganjemo amashu inyeri n'ibijumba bikorwamo biswi n'amandazi. Ni umushinga ngo yatangiriye ku mafaranga y'u Rwanda agera ku 2020 muri 2018 akoresha imirima y'ababyeyi be none ubu yamaze kwigurira iyi yahaye akazi abarenga 20. Twavuye ku 2020 twatangije kuko inkeri zisarwa nyuma y'amezi abiri uyu munsi turagera kuri miliyoni zirenga 15 kubera ko nyuma ya buri mezi abiri turasarura. Murabonye amashuku nari meza ni amashu twitaho mbese aka niko kazi kacu. Iyo niyo mpano yacu. Uyu munsi hari imitungo tumaze kugeraho, tumaze kugura ubutaka bungana na hegitari eshatu buhagaze agaciro ka 1,800,000. Dufite ikinyabiziga tugendaho nacyo cya moto, dufite n'amafaranga kuri banki. Mu karere ka Musanze mu kibaya cya Mukinga, Umutoni Ariyase hamwe na mugenzi we Mukafideri bakora ubuhinzi bw'inyanya bukorerwa muri Greenhouse. Buri gihembwe binjiza amafaranga y'u Rwanda arenga miliyoni 2. Turakiga kandi nitwe twishyurira Minerval. Kwishyurira Minerval turiyambika nk'abakobwa ibintu nyine needs zose dukeneye turazikemurira twebwe ubwacu. Inyanya zerera amezi 3 n'igice. Dusarura buri cyumweru, icyumweru dusarura ibiro 500. Ibiro 500 iyo twagurishije neza ikiro ni kuri 700. Kandi dusarura ibyumweru 3. Mukongerera agaciro ibikomoka ku mukamo w'amata. Sebahungu Jackson wo mu murenge wa Kinigi yashinze kompanyi ikora yawurute zigera kuri 200 ku munsi atanga akazi ku rubyiruko. Turi kwiteza imbere ubu ngubu tugeze twaguze imashini ifunga imifuniko, dufite amakanzi, urumva dufite aho twavuye dufite aho tugeze kugeza ubu ngubu. Aba ni bamwe mu rubyiruko rwo mu Ntara y'Amajyaruguru rumaze imyaka isaga ine rwigishijwe amasomo y'imyuga y'igihe gito bafashwa kubona n'ibikoresho by'ibanze kugira ngo bihangire imirimo. Ni gahunda ihuriweho n'abafatanyabikorwa batandukanye ba leta binyuze mu mushinga ugamije guteza imbere urubyiruko wamenya wigire w'ikigo cya Climo Trust. Muri ino programme ku bufatanye na n'ibigo bishamikiye kuri Rwanda Polytechnic ndetse na Rwanda TVET Board, ni gahunda twifuza gukomeza ku buryo umubare munini wakungukira muri ino programme ndetse n'abatangiye nk'aba ngaba tugakomeza gufatanya nabo kureba n'ibiki bikibura no kubafasha mu kwagura imishinga yabo. Binyuze muri gahunda ya Menya Wigire, mu karere ka Musanze habarurwa urubyiruko rurenga 800 rwinjiye mu buhinzi bw'imboga n'imbuto n'ubworozi, naho muri Gakenke bari muri 400. Biteganyijwe kandi ko uyu mushinga uzasiga urubyiruko rugera ku 3,000 rwihangiye imirimo urundi rufite akazi. Robert Byiringiro, mu karere ka Musanze. Munyemerere muri kano kanya turebe icyo ikirere ku munsi w'ejo kiduteganyiriza. Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye. Tubahe ikaze ku makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda, kijya kubagezaho ndi mukaza Rukundo Clarisse. Tujye gutangira turebera hamwe ibyanditse ikirere cy'uyu munsi, turebe iteganyagihe ry'umunsi w'ejo ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere uko ikirere giteganyijwe. Uyu munsi rero ahenshi mu gihugu mu bice byinshi by'u Rwanda haranzwe n'ibihe by'umucyo, byumvikana ko ahenshi nta mvura yaguye. Ku munsi w'ejo hateganyijwe umuyaga uringaniye. Uyu muyaga ukazaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero 3 ndetse na metero 5 ku isegonda ndetse n'icyerekezo kiva mu bice byo mu burasirazuba werekeza mu bindi bice by'igihugu cyacu. Mu masaha ya mu gitondo ni ukuvuga kuva saa 12 za mu gitondo kugera saa 6 z'amanywa mu bice byose by'igihugu hateganyijwe ibihe by'umucyo. Mu turere twose tw'igihugu hateganyijwemo ibicu bitazatanga imvura.
naho ibipimo by'ubushye biteganyijwe muri ayo masaha byo bikaba biri hagati ya degrés Celsius 12 ndetse na degrés Celsius 18 aho igipimo cy'ubushye cyo hasi cya degrés Celsius 12 giteganyijwe mu karere ka Nyabihu aho ni mu bice byo mu burengerazuba bw'igihugu cyacu mu masaha rero yo ku gicamunsi mu bice byinshi by'igihugu hateganyijwe ibihe by'umucyo uretse mu ntara y'uburengerazuba mu turere twaho twose ho hateganyijwe imvura kandi imvura ikazumvikanamo inkuba naho ibipimo by'ubushye biteganyijwe muri ayo masaha byo biri hagati ya degrés Celsius 22 ndetse na degrés Celsius 29 igipimo cy'ubushye bwo hejuru cya degrés Celsius 29 giteganyijwe mu karere ka Nyagatare aho ni mu bice byo mu burasirazuba ariho hazaba hashyushye ugereranije n'ahandi mu gihugu nka tukomeze rero turebera hamwe mu minsi itanu iri imbere duhereye ku munsi w'ejo ku itariki ya 16 kugera ku itariki 20 ku kirere giteganyijwe muri iyi minsi rero uko ari itanu hateganyijwe ibihe by'umucyo bizagenda binyurana n'ibihe by'imvura ku itariki ya 17 hateganyijwe imvura mu turere twose tw'igihugu ariko kuva ku munsi w'ejo kugera ku itariki ya 20 mu bice byo mu burengerazuba mu turere twa twose ho hateganyijwe imvura ku munsi waje rero izuba riteganyijwe kurasa mu masaha ya 11:52 za mu gitondo rirenge 12:01 za nimugoroba mwakoze kudukurikira tubifurije kugira ijoro ryiza rero ni umusozo w'amakuru twari twabateguriye mutwemerere tubashimire mwese twabanye muri aya makuru gahunda za televiziyo Rwanda zo zirakomeza